Abakobwa bacu b'abakristo, sibyo? Ni iki bunguka mu gutega igitambaro ku buryo inyuma y'imitwe yabo hasigara hari bisongoye bireshya gutya? B'abadeperi, b'abapantekote, bamwe bari mu bwoko butura ukwabwo. Ni iki bunguka iyo bateze igitambaro, bagafunga igitambaro, maze aho inyuma hagasigarayo ibintu bimeze gutya? Ni iki kirimo buriya? Kandi ibi nta mwaka bimaze bihanzeho, niba bikabije ya 2, ni ibya vuba cyane. Ubundi biriya bintu bikorwa n'umuntu ufite mèches, sibyo? Zagiye zigasaguka inyuma hariya, sibyo? Zikaba nyinshi, noneho akazipfuka, akazizirika cya akazizirika cya akazipfuka cyangwa akazizirika, yaza agashyiraho igitambaro gisanzwe. Ntabwo abakobwa bacu b'abaririmbyi bari kubikora? Cyane, barabikora benshi. Abagore bacu b'abaririmbyi bari kubikora? Cyane. Abadiyakoni bari kubikora? Cyane. Alors qu'est-ce que elles imitent? Nicyo urimo kwigana buriya. Icyo ugiye kumbwira nanjye byarancanze. Noneho hari uwo nzi njyewe ushyiramo ntuzi ushyiramo Ikindi gitambaro. Oya, uwo nguwo ushyiramo igitambaro aroroshye, hari ushyiramo isahani.